Hola, shoti kabisa, comment estás? Assez bien, njye neza cyane, je suis bien vraiment. Donc, hari ikintu nshaka ko tuza gukoraho neza cyane kabisa. First of all, my name is Tushimira Anastache, T-Stache, iga mumine yitwa nguko ibindi tubyihorera. Muri kubona equipe nationale uburyo ki ikeneye aba supporters, ikeneye collaborators, ikeneye twebwe abanyarwanda, twebwe abanyamakuru tubimenyekanisha, mwebwe mukunda football, tugire enforcement measures dufata ndetse tunazapplying zitanga umusaruro n'abantu bapeti babakina mu bihugu byo hanze. Eida mama waragiye isashaka n'umuntu wibereye muri France, then barabyaye umwana ndaho ngaho, umwana amushyize muri za academy za Paris Saint-Germain, arakuza afite ballon. Uwo mwana azakura mu byukuri akona ikipe y'igihugu y'u France Libre, usanga ari muri under 15 arazamutse, ariko hari indi option desha yo kuvuga ngo uyu mwana yagandirijwe ashobora kuza gukina igihugu cy'umubyeyi we, umwe mu babyeyi we yakaza gukina ikipe y'Amavubi national. Ntekereza ko bano bana bari henshi cyane, ariko kugira ngo uzaba pro ubabone ugenda ubabona biba bigoye cyane. Hari indi rero, hari indi partnership kenewe abantu tukavugana tukajyana iki. So mwabonye ko natangije niyo propaganda mbakurikiye bita African Ballers, Instagram ugenda mu following maze kugira mu 11, aho tuzatugaruka ku mazina y'abanyafrika bashaka kubana batanga umusaruro, bagira iki, abakinnyi hafi ngo bato mugende munayisure cyane, tubashakire ama equipe mugira iki, mutwandikira inbox ibintu bigende neza cyane. Bwaja byo ndabizi ndi kwifatira impamyabumenyi, byo ndaza kubikoraho mu gihe gito cyane bigende neza cyane, as well as coaching yeah, things related. So icyo nshaka rero nuko tuza kuganira ku mazina ya bamwe mu bana tugenda tugaruka umunsi kundi ku Short TV, ndanyibakira documentaire mvuga kuri uwo mwana, buri umwe mwana na highlights ibintu biryoshye neza cyane, ifite sound nziza. We mukobwa, we mwari, we mwangabo, we ngaramakiramba, we mugabo, we musore, we ngimi, uzabikunda bino bintu, uzabikunda, tuzabivuga muri iki bikuryohere, wumva wisanze muri sensitive biryoshye nyine, ibintu bimeze uko nguko cyane. Ewa tumva ibintu byaryoshye cyane. Amwe muri amazina equipe nationale yari equipe nziza, yenda turekane muri imyaka aho bisa nkaho nyine bitari kugenda bikunda ukuntu, ariko nekeza ko nyine ariyo mpamvu ikintu iki ngiki cyo kije kugira ngo twese turebere hamwe icya ateza imbere uyu mupira wacu. Ndibuka ahantu hakomeye cyane yagize Amavubi, ahantu hakomeye cyane yagize ni muri African muri 2004, 2004 niho bageze muri African. Icyo gihe ndabyibuka rwose, muri ya kipe y'Abayirika Nshimimana harimo ba Rumamija, bati ubwo ba Makasi Saidabed, ba Kamanzi Michel, abo bose baje muri yari equipe ewa ni compact. Ariko ibyo byose biracyashoboka ko twakungiye tukajya tugaqualifyinga na World Cup nituregera tujya muri ewa nituregera tunayitekereza, ariko ibyo byose ni ibintu bigishoboka. Build up, we are develop, tukadevelop ibintu birakunda cyane. Dore amwe amazina rero nshaka kugarukaho y'abano bana, buri umwe tukaza tujya tumureba, ese uyu mwana koko no kwirukankaho, no kwirukankaho turamukeneye. Muzagenda mureba kare statistics muri iki buryoshye nzabikoramo, muzabikunda guys, promise you. Sherezwa reka nze mere kuri uyu nguyu uwo bita Kamari Olivier Doiran. Uyu mwana gira ngo tuzamugarukaho byimbitse cyane. Ni umwana umwe afite imyaka 18 kuko yavutse muri 2005. Uyu mwana akaba yibereye muri hara mu Bwongereza, aha muri Britain, nk'umubyeyi umwe n'umunyarwanda undi n'umwongereza, akina ikipe ya under 15 y'Abongereza, Three Lions, under 7 mikino igera kuri 3 na kitego yabatsindiye nibyo ko akina under 18, under 20, under 18, yes, under 20 ko nagaragira imyaka, ahubwo ubu ngubu yamaze no kugira iki, yamaze kuba yibereye muri academy ya Southampton. Ejo bundi yabonye kuva 2022 kujya mu 2023 muri Southampton muri under 21. Ubundi ejo bundi mu ntangiriro z'ukwezi z'uyu mwaka nibwo yese abona deal nziza cyane kabisa, abona letter imwerekeza muri equipe ya Brighton Hove Albion, equipe nziza cyane, ihagaze neza cyane hari muri English Premier League. Brighton imwe mu kipe yazamuye abakinnyi 10 ba Moise Caicedo, ba Michael Ariste, ni equipe ya nyine mwabo
Brighton, yes. Rero reka ndeke kubivuga byinshi cyane. Uyu mwana aragenda itabona amahirwe ajya muri Academy ya Rwanda 21, ubu ngubu yenda naratangira gukoreshwa, ariko urumva ko n'umwana uri shining star, n'umuntu afite ari localized, afite location nziza imufavoriza. Urumva bahamagaye kuri liste call up y'Amavubi ukabona aho izina ritutse muri Brighton, huge privilege and what bya biryoshye cyane, bisa neza, sound good. Uyu mwana we tuzamugaruka byimbitse, turama highlight ye bimeze bite. Hari abandi ba petit list nshaka kugarukaho, buri umwe kurundi. Mwe mukore subscription, mugende kuri Ishoti TV mukore subscription, then buri kandi mugiye akantu kagize gutyo ewan aka link ka notification kabe karegeye, tugende tureba ibintu mu buryo biteguye biri wana byatanyamuganye, pana kuza uvuga ibiki n'ibiki. Babarira cyane. Hari umwana bita Victor Olatunji ndikamanjecetse Krema Kabera. Uyu mwana ari gukina muri Azamu hari mu gihugu cya Tanzania, nzamugarukaho bikuryohere bikurenge. Haro bita John Marvin Kali. Hakimu Sahabu, uyu ngo yamaze no gutanga umusaruro muri abyiruka muri equipe nationale y'abona kora rwose kuri South Africa, no umuntu adufashe kwirangiza 2-0 kabisa, ibitego bibiri byirukanga. Hari Huye yanditse amateka uyu mwana ari muri equipe Stade de Liège mu gihugu cy'Ubirigi, nawe ni umwe mu bantu tuzagarukaho cyane kabisa, uri talented. Haro bita Kayibanda Jean Claude ari gukina ikipe ya Luton Town under 21. Luton iri muri deuxième division, equipe yagiye izamuka mu byiciro bya mbere. Luton Town iri mu makipe ashobora kuba yaratangije Premier League muri za 85, mu makipe 12 yaratangije irushanwa rya Premier League itaritwa UEFA English Backers Premier League, yitwa muri FA Premier League. Hagati aho ngaho na izi bya UEFA ibi bya English Backers Premier League bije vuba havanga miza 92. None harundi mwana bitsa Nowe Uwimana, nguyu muramwibuka muri za Amerika yateje magarara avumuzwa muri za Arsenal, avatera agira iki. Uyu numwe mu bana nawe rwose ubona ko n'ubakinnyi ashobora kuba ari muri equipe nationale, ukabona hari indi image igaragaye nziza, ibintu nyine bikabiri sawa. So ibyo ngibyo tuzajya tubigarukaho. Hariho bita Emeran yisoho ubwo no yavuze muri Arsenal. Hakaza Al Enzo Haman ndetse n'umwana bita umukundwa Thailand. Aba bakinnyi 10 mvuze mu banote Samuel, buri umwe turamukoraho step by step. Ibintu tubishyire ku yindi niveau. Nibyo koko ndagera ku kibuga nkabahereza ama highlight nkayabakorera yogeje neza cyane, professional way kansi niyo bitabisa neza, ariko nekeza ko turi mu gihe cya improvement, mu gihe cyo improvement cyo kwiyubaka. Turi muri build up, turi ku building system. Nekeza ko abantu 10,000 ngo tayari bari kuri 10,600 bari kuri Ishoti TV, ndetse n'ibihumbi 3 biri hano kuri ni 2,400 none 3 bigiye kuzura biri kuri T-Stash nazina yanjye bwite. Ubwo ngubwo nekereza mwese tuzaryoherwa kabisa, tuzabikunda, nzabugira uburyo mbibaherezamo. Nibwo ndi kugenda mpanga uburyo bwa editings, uburyo bushaka kuzaba bunoze nyine buryoshye, kugira ngo abanyarwanda dukunda ibintu bifite umucyo. Kandi nanjye yo ndi kure cyane takeye mba numva nari hari kurumva ubona ko information nziza, ariko wasibona uburyo kizitego ukabona harimo akajagari. So ibyo ngibyo ndabizi, harimo amatreze ya danger nyinshi, ariko nekeza ko ni ukwera ibikoresho ndetse n'ibindi bintu bitaragenda neza cyane. I'm just learning about it, ndi kubikoraho, I'm working on it. Next time I fix it, nekeza ko nzabikemura kabisa. Ubwo rero mu keeping mu supporting mu keeping kugenda nyine muduhereza ibitekerezo. Nshimira n'abantu bagenda rwose mu comment section cyangwa se inbox kuri WhatsApp, mba nayishyiza muri bio. Nta bintu by'imyiryo ngiye nyarugenge mafite, nkayitereka muri bio, then ukagenda ukayireba ukanyandikira nagusavinga tukaganira nyine ibitekerezo by'abantu kujya mu Nyarugenge i Kigali. Ntago nshaka kwanya kamwe, sinshaka kwiremereza, ndinde ntacyo ndicyo. Urumva? Ubwo rero
nuko gahunda zimeze. Ibyo byo rwose ngiye kubikoraho, nzabageza ama highlight ama interview n'abakinnyi. Hari na section ndi kwategurira, tuzajya gusura umukinnyi mu rugo, ariko urumva hari ibikoresho bikenewe, takatuganiza behind the pitch. Abameze uti muhire Kevin, ameze uti Kevin yavuye mu kibuga. Kevin, impamvu mvuze Kevin nuko nimwe mu bantu dukunda kujyana nyine tuganira ukuntu Kevin ni umuntu usetsa. Kevin ni umuntu wumvije ko n'abaseromogo bavuga ati niyo baba batsinzwe, Kevin ni umuntu ushobora kubazanamo kandi kana katongera akabaderanje. Bari abamitima Isaac n'abantu abaderanje nyine, abantu bari sociable kwa behind the pitch. Ashobora kuba ameze uti ibyo ngibyo nshaka kugira tumenye abantu dukunda, tugira iki, dusabane, nta gitinyitse kiba gihari, n'abantu basanzwe. Urumva ubwo rero ariko tubagombe respect bitewe n'ibyo dukora cyangwa n'ibyo bakora, nkuko nabyo tuba tububaha, sibyo? Right. Rero murakoze cyane, ndabashimiye. Nge nitwa Tuyishimire Anastache, nkahina mwita T-Stache on the mic. Urumva rero satubana henshi hagiye hatandukanye, mbashimira nyine bitewe n'ahantu wagiye umenyera, haba ku bitangazamakuru ku Isana Radio, Rice Kigali Women, whatever. I'm here on platform Show TV. Just see you next, guys. Love you, much better.